Uyu munsi tugiye kuvuga ku mugabo w'ikirangirire mu bintu by'imipira, aho uyu mugabo mureba hano yakiniye ikipe ya Manchester United, ikipe ya Real Madrid, ikipe ya Al Nassr, ubu ngubu ariyo anabarizwamo mu gihugu cya Saudi Arabia. Uyu mugabo rero afite imibare myiza imuranga. Mu myaka 38 afite amateka menshi yagezeho cyane, afite imibare myiza cyane, aho uyu mugabo rero mu ikipe ya Manchester United yahesheje igikombe cya shampiyona, ikipe ya Real Madrid ariho yamenyekanishije impano ye cyane, naho afitemo ibikombe bya Champions League bitanu yayifashijemo gutwara, akaba afitemo bya shampiyona 10 nabyo yari arimo kuyifasha akiri umwana ku myaka 17 gusa. Rero Cristiano Ronaldo ubu ngubu ari we ufite agahigo k'umukinnyi mwiza ku isi ugiye kuzuza ibitego 1000, aho afite ibitego 992. Ubwo urumva nawe ibitego birimo kubura kugira yuzuze ibitego 1000. Cristiano Ronaldo afite Ballon d'Or eshanu, asumbwa na Lionel Messi w'ikirangirire cyane umukubye, ariko Cristiano Ronaldo ntabwo aratwara igikombe cy'isi habe na rimwe. Nicyo cyamwishe, nicyo abura kugira ngo ace agahigo nk'umukinnyi mwiza wa mbere ku isi. Rero Cristiano Ronaldo ari mu byishimo cyane, atangiye umwaka yishima cyane, yishimira kubw'ibitego yamufashije gutsinda akiri muri Real de Madrid, Manchester United. Ni ibintu by'agaciro rero kuri uyu mugabo. Uyu mugabo afite amateka menshi cyane, aho yagiye afasha ikipe ya Real de Madrid mu mikino kwitwaramo neza, ariko afite imibare imuranga mibi, aho ikipe ya Real de Madrid yahuye n'ikipe ya Liverpool. Uyu mugabo yagize imibare mibi kuko yaje guhabwa ikarita y'umutuku avunye Mohamed Salah. Amateka y'uyu mugabo murayakomeza hano kuri Urumuri TV 250. Mudusupportinge, mudukande subscribe, mudukande share, mudukande like, ni ibintu by'agaciro kuri twebwe namwe.